amavangirane ariyo Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana. Aho ubuzima batubwira bwa Yesu Kristo n'ubuzima bw'avuka, bakongera kandi kumutwereka afite imyaka 12 y'amavuko. Nuko nyuma tukongera kumenya Yesu Kristo amaze kugira imyaka 30. Akenshi kuri uyu mwaka wa 30 akaba ariho dusanga ibintu bigiye bitandukanye uyu mugabo yagiye akora. Muri ibyo bikorwa yagiye akora harimo kubwiriza ijambo ry'Imana umunsi ku munsi, ndetse no kugenda akora ibitangaza bigiye bitandukanye. Gusa iyo usomye neza usanga ari igice cy'ubuzima bwa Yesu Kristo gisa naho kitagaragaye cyane muri Bibiliya. Mu nyandiko zavumbuwe zimaze igihe kirekire ku isi, abashakashatsi basanze zishe byinshi by'amayobera. Gusa ngo aba bashakashatsi bagerageje kwicara hamwe mu rwego rwo gushaka igisobanuro nyakuri cy'ibyanditswe muri izo nyandiko ziri mu rurimi rw'Igiheburayo. Iri tsinda ry'aba bashakashatsi bari bayobowe n'umugabo witwa Dan Brown. Abashakashatsi ndetse bavumbuye ko izo nyandiko zigaragaza amwe mu mateka yaranze ubuzima bwa Yesu Kristo, by'umwihariko amwe mu mateka atarigeze yandikwa muri Bibiliya. Titire cyangwa umutwe w'amagambo kuri izo nyandiko handitse ngo icyo Vatikani itinya, ndetse izi nyandiko zigaragaza ko Yesu atigeze abambwa ku musaraba nk'uko bamwe babitekereza. Uko Yesu yari afite abayoboke benshi, ndetse ku bantu bamufataga nk'umwami, tukavuga ko hari umwe mu bo yakijije waje maze yemeza kumwitangira ku musaraba. Gusa ikindi kintu cyavumbuye ndetse banaheraho bita icyo Vatikani itinya ngo ni uko burya Yesu Kristo yigeze gushyingirwa Mariya Magdalena, umugore uvugwa mu ivanjiri ya Luka, ndetse bakavuga ko banabyaranye abana bagera kuri babiri. Gusa izindi nyandiko zavumbuwe mu isomero rikuru ryo mu Bwongereza zisubiza bimwe mu bibazo abantu benshi bagiye bibaza, by'umwihariko ku buzima bwerekeranye no gushaka umugore kwa Yesu Kristo. Izi nyandiko zo muri iyi somero zivuga ko kandi mu myaka itaravuzwe muri Bibiliya, Yesu ubwo yashatse umugore ndetse bibaruka n'abana babiri. Abasesenguzi bagahera ko bavuga ko iyo Yesu Kristo aza kuba yaratabarutse ari ingaragu, isezerano rishya riba ryarabivuzeho byinshi, cyangwa se bakagaragaza impamvu nyamukuru yatumye Yesu Kristo atarigeze ashaka umugore. Gusa izi nyandiko nanone zikerekana ko ubukwe bwa Yesu Kristo bwari ubukwe bw'igitangaza, ndetse kuko bwari bwitabiriwe n'abantu batabarika, kuko ngo yari amaze kubikimenya bose, ndetse ngo ubukwe bukaba ari ikimenyetso gikomeye cyane gishingirwaho mu mahame y'isomo ry'iyobokamana ry'Abayahudi. Mariya Magdalena ni filime ikunda kwerekanwa cyane mu bice bitandukanye ku isi, by'umwihariko mu gihe cyo kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika. Ahanini bagaruka ku mubano wihariye Mariya Magdalena yari afitanye na Yesu Kristo. Ibi bikaba byarabyaye impaka zigiye zitandukanye kuko Yesu Kristo yaba yarakundanaga na Mariya Magdalena. Nanone kandi muri iyi filime baba bagaragazamo Mariya Magdalena nk'uko Yesu Kristo. Ibi nanone bikaba ari bimwe mu byahereweho bavuga ko iyi filime igaragaza amwe mu mateka y'Abayahudi ba kera, ubuzima babagamo, kandi ngo na Yesu nibwo buzima yabayemo. Bityo rero ngo nta cyamubuza kuba yarashatse umugore, ndetse umugore bakemeza badashirikanya ko ari Mariya Magdalena. And as everybody knows, when I start to get into that zone, I go through and... Usibye amafilimi agiye atandukanye agiye ahishura umubano Yesu Kristo na Mariya Magdalena, hari na bamwe mu banyamuziki bo mu gihe cya kera nabo babivuzeho. Umunyamuziki witwa Andrew D. Elliot Weber akaba n'inzobere mu nyigisho z'iyobokamana arizo teolojiya, mu ndirimbo yise Jesus Christ Superstar, tugenekereje mu Kinyarwanda twakita Yesu Kristo cyangwa Yesu Kristo w'icyamamare. Aha muri iyi ndirimbo akaba avugamo isano Yesu Kristo yari afitanye na Yuda, ariko nanone akagaruka kuri Mariya Magdalena, avuga ko ari we mugore wakoraga umwuga wo kwicuruza, ariko ngo akaba yarakundaga Yesu Kristo cyane.
Iba uyu muhanzi Andrew Wibbe yagerageje umugore nk'umugore w'icuruza ngo ufite umutima wa zahabu, mu ndimi z'amahanga akabyita the prostitute with the heart of a garden. Ndetse ngo urukundo Maria Magdalena yakundaga Yesu Kristu ngo rwatumye amuhimbira n'indirimbo yise Don't Know How to Love Him. Tugenekeye mu Kinyarwanda twahita ngo sinzi uko namukunda, ngo yavugaga akaba yari Yesu Kristu. Akiri umusore atarigeze ashaka undi mugore, bityo rero ngo biragoye ko Yesu Kristo yari gushaka umugore w'icuruza. Izindi nzobere nazo zikavuga ko bitari gushoboka ko Yesu Kristo yashaka umugore w'icuruza bitewe n'ukuntu ngo yari yarubatse izina ngo abantu bose bamukunda. Niba ari ushaka gushaka umugore, yari kujya muri abo ngabo bose bari abigishwa be ndetse akabonamo umugore mwiza. Ariko nanone abandi bakavuga ko Maria Magdalena ngo yari azi kureshya abagabo, ndetse ngo nawe ifitemo uburambe ku buryo Yesu Kristo ngo nawe yari kumucikira. Ikindi kandi ngo uyu Maria Magdalena ngo yari yariyanje ku buryo yarababariwe ibyaha byose, bikagaragaza ko nta kabuzi nkuru ivuga ko Yesu Kristo yashatse umugore, kandi ngo umugore akaba ari we Maria Magdalena. Avuga ko kuba Mariya agaruka ishuri rye mu mavanjiri yose, mu byatumye we na Yesu Kristo ari we biharira ubutumwa bwo muri aya mavanjiri cyangwa ubutumwa bwiza bitewe n'imyemerere yawe. Ndetse ku bwiwe akavuga ko kuba ari bo basa n'aho bavugwamo cyane muri aya mavanjiri, mu by'umwihariko haba hari ikibyihishe inyuma. Papa Gregoire nawe yemeza ko Mariya Magdalena yasutse amavuta arenze ku birenge bya Yesu, nuko Yesu amubariye ibyaha nk'uko bigaragara muri Bibiliya. Gusa Karoli wahoze ari umupadiri we ngo ntabwo abyumva nk'ibintu bisanzwe, ahubwo ko ibi bigaragara nko gukurura Yesu akurubishijwe n'imbaraga z'abadayimoni, imbaraga zishora mu mibonano mpuzabitsina, ndetse ngo kuba Yesu Kristo yaremeye gusukwa amavuta ku birenge babifata nko gucibwa intege n'umugore, ngo kandi nta kabuza ngo ibyakurikiyeho yari imibonano mpuzabitsina nubwo biriyita bigaragaza. Ikindi kandi ngo gukomeza bavuga ko Yesu Kristo yatabarutse ari ingaragu, ngo n'inyigisho zatejwe imbere na Kiliziya Gatolika agana mu kijana cya gatandatu, ngo nuko Papa Gregoire twabwiye haruguru ategeka ko hashyirwa ingufu mu mahame yo kwigisha ko Yesu Kristo ngo yatabarutse ari ingaragu, mbese ngo ubuzima bwe atigeze abonana n'umugore n'umwe. Amateka avuga ko kuvuga ko Yesu Kristo atigeze ashaka umugore yari intwari ikomeye ya Kiliziya Gatolika mu ntambara zahuzaga abakristu n'abisilamu zizwi nka kuruwasade, aho abakristu bavuga ko Yesu Kristo waba ari Imana ndetse atigeze ashaka umugore, naho Muhammadi we ngo yashatse umugore. Ibi bikaba bisa nk'aho bagaragazaga umwihariko wabo wihariye bagereranyije n'idini ya Isilamu. Mu ngero Papa Gregoire atanga akunda kugaragaza Maria Magdalena nk'umugore utari umunyabyaha. Ibi kandi umushakashatsi Dr. Michel Connell wigisha amasomo y'iyobokamana cyane cyane ibyo mu isezerano rishya muri kaminuza Gatolika Sydney muri Australia yabigarutseho, yavuze ko uyu mupapa akomeza kugaragaza Maria Magdalena nk'intungane, ngo byanze bikunze ari ikibyihishe inyuma. Uvu uko abisobanura hano: isano yari iri hagati ya Yesu na Maria Magdalena yari ishingiye gusa mu gusomana, ndetse ibyo kuba Yesu yaramukundwa akazaga byo nta kibazo kibirimo, kuko niwe wenyine mu bigishwa ba Yesu wari umugore.
ibyo umugabo avuga bigaragaza isano nyakuri Yesu Kristo na Mariya Magdalena, ndetse akanavuga ko uyu mugore yari umwigishwakazi w'imena wa Yesu Kristo, ariko ko isano iri hagati y'aba bombi si isano yari ishingiye ku mwuka gusa cyangwa roho, ahubwo isano yari ishingiye no ku mubiri. Inzobere mu isezerano rishya ndetse n'amateka y'amadini, akaba n'umwarimu wa teolojiya muri kaminuza zitandukanye, abajwe n'ikinyamakuru SBC ku bijyanye n'uko Yesu Kristo yaba yarashakanye na Mariya Magdalena, ndetse by'umwihariko bakanibaruka abinyujije mu butumwa bwa imeri, yabasubije ko rwose bwakurikije ubumenyi yahawe ndetse n'ubushakashatsi bwakozwe n'abamubanjirije, kuba ngo byavugwa ko Yesu Kristo yigeze kugira urugo we yaba iyobokamana rya Kiliziya Gatolika cyangwa iyobokamana ry'idini ry'abaprotestanti, nta dini na rimwe rishyigikira, kubera ko nta n'igitabo na kimwe gitagatifu cyanditse, gusa nanone ibi birasa n'amayobera. Ahanini yakibazwa niba ari byo koko Yesu Kristo yarashatse umugore, ndetse hakabibazwa impamvu niba yaramushatse bitanditswe mu bitabo bitagatifu. Iki ni ikiganiro Kamana, ikiganiro cya Radio Salus, ugikurikira buri wa gatatu saa saba n'igice no ku cyumweru ku isaha saa cyenda n'igice. Njye mu kiri kumwe ni Justin Nkunzimana. Dr. Robert Malizi ni umwarimu w'isezerano rishya muri kaminuza ya Mount Hope muri Australia, nawe yemera ko Yesu Kristo yatabarutse ari ingaragu, ibi akabihurizaho na Kiliziya Gatolika ndetse n'idini ry'abaprotestanti. Gusa nanone nubwo yemeranye n'aya madini yombi twabwiye haruguru, ikinyamakuru kimubaje ku kuba ibice y'Abayahudi yarasabaga ko umwana umaze kugira hejuru y'imyaka 15 yagombaga gushaka umugore, kandi Yesu Kristo nawe akaba yari Umuyahudi. Uyu mugabo yabuze icyo abivugaho, ndetse iki kinyamakuru cyose kinamubaza impamvu zari gutuma Yesu Kristo ava muri sosiyete yari arimo, maze akitandukanya n'amahame yayigengaga akiyemeza kuba ingaragu. Gusa uyu muhanga nabyo yabibura igisubizo. Gusa uyu mushakashatsi Dr. Robert nawe avuga ko kuba avuga ko Yesu Kristo yaba yarashakanye na Mariya Magdalena ngo ahanini byatejwe umurindi n'igitabo cyiswe Da Vinci Code. Iki gitabo Da Vinci Code ndetse n'indirimbo twababwiye haruguru yitwa Jesus Christ Superstar, ahanini ibi byose rero biha umurindi bitekerezo by'abavuga ko Yesu Kristo yaba yarashakanye na Mariya Magdalena. Gishya cyashyizwe ahagaragara mu mujyi wa London mu Bwongereza, kigaragaza ko Yesu Kristo yari yarashatse Mariya Magdalena ndetse bakabyarana abana babiri. Iki gitabo cyateje impaka n'urujijo ku bakristo. Simasha Jakubovic na Profeseri Barry Wilson banditse icyo gitabo cyitwa The Lost Gospel, bavuga ko Yesu atigeze abambwa kandi ngo akaba yari afite umugore bagendeye ku busimuzi bakora inyandiko ya kera, inyandiko yari ibitse mu isomero ry'Ubwongereza. All we know is that they were children. Ibyo twavumbuye bigaragaza ko Yesu Kristo yari afite umugore ndetse n'abana babiri bitwa Minashi na Efraimu, ariko aya mazina mu by'ukuri ntabwo ari amazina ya nyayo, ni amazina bahawe mu rwego rwo kubarinda kuko bashoboraga kwicwa. Aba bagabo kandi bemeza ko icyo gitabo gihishura ukuri ku muryango wa Yesu Kristo ndetse n'umugore we Mariya Magdalena, kikavuga ko bari bagiye guhotorwa n'ubutegetsi bw'abarumani kubera imbaraga bari bafite. Gusa nanone aba banditsi bavuga ko banditse The Lost Gospel bibatunguye cyane, bavuga ko bari bicariye mu isomero ry'Ubwongereza, nuko ngo babona igitabo umukungu kivuga ku buzima bw'imyaka myinshi ya Yesu Kristo bwari bwarabuze. Abagabo kandi bavuga ko ibyo banditse ari amateka ya Yesu Kristo bavumbuye, amateka avuga ko yashatsaga kureba imibonano mpuzabitsina ndetse akanabyara abana kimwe n'abandi bagabo bose. Ubundi muri bibiliya bavuga ko uyu Mariya Magdalena bavuga ko yashakanye na Yesu Kristo, aho umugore wari umusambanyi ariko Yesu Kristo akamukiza bagiye kumutera amabuye. Bibiliya ivuga kandi ko Mariya yaje kugaragaza ko yubaha kandi agakunda Yesu Kristo igihe yamusukaga umuvu ku birenge akabihanaguza umusatsi we. Handitse kandi ko Mariya Magdalena yari munsi y'umusaraba Yesu Kristo abambwa, kandi akaba ari nawe wa mbere watangarije intumwa ze ko yazutse. Kujya
z'inzobere zitandukanye zagiye zigaragaza gushyamirana mu magambo ku byerekeye no kuba Yesu Kristo yarashatse Mariya Magdalena akaba umugore w'isezerano, bamwe bakabyemeza abandi bakabihakana. Livia Dimonishis Peter umusesenguzi akaba yarigishaga ubusizi muri kaminuza ya Oxford, we si ko abibona. All we know is that they were children. Ibyo twavumbuye bigaragaza ko Yesu Kristo yari afite umugore ndetse n'abana babiri bitwa Minashi na Efraimu. Ariko aya mazina mu by'ukuri ntabwo ari amazina ya nyayo, ni amazina bahawe mu rwego rwo kubarinda kuko bashoboraga kwicwa. Mu rurimi rwa Amerika byari byaraburi birengera mu myaka 1000 ishize bigaragaza ko Yesu Kristo yari afite umugore ndetse n'abana babiri nk'uko bigaragara muri izi nyandiko. Hari aho ndetse hanavugwa amazina y'abana Yesu Kristo yaba yarabyaranye ndetse n'ababakomotseho aribo twababwiye haruguru. Ku cyiswe Da Vinci Code hagaragara ishusho ya Yesu Kristo mu cyiswe isangira ritagatifu. Ibumoso bwa Yesu Kristo hagaragara umwigishwa, abantu benshi bari bazi ko ari Yohana, ariko iyo witegereje neza ubona ari ishusho y'umugore. Here most nights. Umunsi w'isangira ritagatifu hari ku wa kane mutagatifu wari wicaye ku meza y'13. Abasesenguzi b'iki gihangano bavuga ko muri abo bagabo bose bari bakikije ameza harimo Mariya Magdalena ari we by'umwihariko wari wicaye ibumoso bwa Yesu Kristo. Inyandiko nyinshi zigaragaza ko Mariya Magdalena ari we mugore wa Yesu Kristo bitewe n'uko ngo ari umwe mu bagore bagiye kureba Yesu Kristo ubwo yazukaga. Ku bw'ibyo abashakashatsi benshi bakibaza impamvu uyu mugore agaruka cyane mu byanditswe ari hafi ya Yesu Kristo. Inyandiko zavumbuye na Clamadis zivuga ko icyiswe isangira ritagatifu ahagaragara Mariya Magdalena avuga ko yari anatwite. Iri ngo ni imwe mu mabanga yahishwe kuva kera. Aya mabanga yo kwezi Kristo yashatse umugore ngo yabikirwe abantu batandukanye barimo nka Isaac Newton, George Washington, Leonardo da Vinci, gusa ngo we byaramunaniye kubyihanganira maze ni ko kubishushanya mu gishushanyo yakoze kigaragaza Yesu asangira n'intumwa ze bwa nyuma. Nuko ahisha Mariya Magdalena mu ishusho ry'intumwa Yohana, ariko iyo witegereje neza ubona izo ntumwa zose zarasaga naho zaguye mu kantu kandi ku meza bari 13. Ese kandi igihe Yesu Kristo yabambwe ku musaraba Mariya Magdalena yari kumwe na nyina wa Yesu. Abakurikiranira hafi iby'aya mateka bavuga ko Mariya yaje guhungishirizwa mu gihugu cy'Ubwongereza amaze kwibaruka umwana w'umuhungu, aho kandi nawe yatangije urusengero rukomeye muri ako gace. Usanga abari mu muryango wari ukurikiranye kugira ngo bawurimbure. Usanga abandi bantu bakomeye biyemeza kurinda no kurengera, ndetse bivugwa ko na n'ubu hari abo kumukaho. Iki ni ikiganiro iyobokamana generalisiste Nkunzimana. Uramutse ufite igitekerezo ushaka kutwungura ushobora kunyandikira kuri imeri yanjye jiste nkunzi arobase gmail.com cyangwa ugashakisha amazina yanjye kuri Facebook. Uramutse uracitswe n'ibindi biganiro ushobora gusura YouTube icano yacu ariyo Sawus Radio TV. Ndabakunda cyane. Peace. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Imana ishimwe cyane. Nyagasani Yesu nabane namwe. Allah!